mu gice cyatambutse mu nkuru y'inzitane twasize Lina yaravuye ku ishuri yaraje kureba Ali. Mbibutsa yuko Lina yaramaze kumenya ko atwite. Ese aho ubundi Ali yabyakiriye ate? Inkuru yacu reka n'ubundi tuyitangirire kuri Lina ndetse na Ali. Ali akibona Lina ahera akatungurwa, kamubaza ati honey, why are you here? Ntago wakagombye kuba uri ku ishuri? Nose kutashya amasomo ageze kure? What's wrong with you? Lina ati nta no kumpereza karibu, urahera kumbaza impamvu ndi hano? Uri kumbaza ikibazo mfite se utaranama na karibu? Banza umpe karibu mbaze n'icyare naruhuke. Ntaranicara kwere babe. Nuko wakabaye witwara se? Arati oh sorry babe, impamvu nukuri hano mu gihe kitari cyanyacyo. Karibu, umeze neza se base? Nati nshobora kuba meze neza nangwa se ntameze neza, biraza guterwa nawe. Arati ngo iki? Ninjye suri butuma umera neza nangwa se ukamera nabi? Not of course, kuko ni wowe ufite igisubizo mu biganza byawe. Ni wowe uri butume nezererwa nangwa se ugatuma mbabara. Arati babe come on, ibintu uri kuvuga ntago ndi kubya understanding. Ikindi uje no mu masaha mabi, mfite training, ngiye kujya mu myitozo. Urihangana se njye mu myitozo? Nimva yo wenda tubone kujya twaganira. Lina ati biratwara igihe kingana iki? Arati honey, kweri ntago uzi amasaha bitwara iyo turi mu myitozo? Okay basi, ninarengera sindi burenza amasaha ane, kuko urabizi kwitoza ntibijya bidenza isaha imwe bundi ibihagije. Wenda kuba twasoje ibintu byose, shiremo wenda no kugenda no kugira utundi tuntu umuntu ahugiramo, ntago ndi burenza amasaha 3 nangwa se 2 n'igice ndaba nkugezeho. Lina toke, gusa nyine uze kumbabarira utebuka ndashaka ko tuganira. Arati nta kibazo babe. Arahera ko yitegura, ariko uko yitegura ari nakabaza Lina aha amasomo yarageze. Lina ati amasomo urebye byari sawa, byari bon, nta kibazo. Arati nizere ko nyine amanota ari aya mbere. Lina ati of course ni bisanzwe, ngiye ntago njya ndenza umwanya wa mbere, no ku ishuri barabizi. Arati ubundi uyu niwe mugore nasabwaga, umugore w'umunyabwenge. Lina ati seriously? Arati of course. Ahubwo se babe nta kintu uri bufate? Lina ati honey, nta kintu n'iki na kimwe nshaka gufata. Ndumva nta kintu n'iki na kimwe nshaka kurya, yewe n'icyo kunywa wapi. Arati none se ntagushonje? Lina ati ahubwo ugize ngo ndacyumva n'inzara we, sinyimenya niba nashonje nangwa se nashonje. Kwanza reka mbe naniryamiye. Arati uretse kuryama mbanze ngende usigufunze. Lina ati ariko ntago ari njye uri bufunge, n'uzi n'ufite umukozi. Umukozi arafunga. Arati ariko icyo ari bufunga aramfungurira urupangu yongera namfungire.
wenda gira nyine usiga ufunze hano ku muryango. Lina ati kwafunga byo kwafunga nango kuhegeka. Arati narindi gukina. Nagira ngo nkumve. Benga ho genda uryame. Lina asezera Ale kagenda kajya mu cyumba akaryama. Ari nawe aritegura akajya mu myitozo. Mu gahinda kenshi Lina asigara ari kwibaza ibibazo byinshi ndetse nibaza aho ari buhere abwira Ale yuko atwite. Imitima imubanda myinshi agatekereza kuri mama we. Ahera ko yibuka amwe mu magambo mama we yajyaga amubwira ati dore ngo ufite uri umukobwa umwe, mwana wanjye uzirinde ntuziyandarike, uramenye ntuzansebye, ntuzantera agahinda. Ibyo yabitekerezaho akarushaho kurira. Yibuka abasaza be Robert ndetse na Hirwa ukuntu bajyaga bamuha buri kimwe ndetse bakamusohokana ahantu hose kugira ngo atandukane no kwifuza, akarushaho gushavura. Iminota iragenda ikicuma ikaba myinshi. Ari aho ngaho aryamye ajya kumva hari umuntu umwinjiranye. Ahera akabyuka ndetse yikanze. Mu kureba akabona hari umukobwa winjiye. Abanza no kugira mu ubwoba ndetse n'igihunga. Umukobwa akinjira nawe akibona Lina asa n'uwikanze. Ahera akamuramutsa akamubwira ati ndakeye kuri niwe witwa Lina. Undi mu bwoba bwinshi ahera akamubwira ati yego ninjye witwa Lina, uranzi se ahubwo? Undi ati yeah of course ndakuzi, nkuzi ku mafoto. Arajya akunda kukuvuga cyane. Ari ni umenya ari we mukobwa aharakunda kurenza ibindi bintu byose. Nyuma y'akazi ke urabanza ukanikurikira. Ndati seriously? Ndati of course. Urumva ndi hano kukubeshya? Kuko urumva impamvu natunguwe. Narindi gutekereza ko yaba ari wowe. Kuko sintekereza ko hari undi muntu waba uri hano tari Lina. Ahubwo se ko yambwiye ko Lina ari umunyeshuri. Tukaba turi mu bihe byo kwiga. Kuki uri hano? Inatshabyihorere ni long story. Nyine ndi hano numvaga mukumbuye nza kumureba. Ndati wow. Sha ntinkura nzaba nkamwe kabisa. Urukundo rwanyu menya ari urwiteka. Lina yitse imitima atahari wenda ruzaba urwiteka kuko byose bigenwa na Rugaba. Imana niyo ibigena nshuti yanjye. None se ko ntakumenya? Ndati njyewe nitwa saba mwibwirira. Ngiye kukubwira uwo ndiwe urahera kufora izina ryanjye. Sibyo se? Nusingiye ko njye nari nkuzi. Nizere ko nyine nawe ari yakombwiye. Ngiye nari nzi ko witwa Lina. So ni nkwibwira ndatekereza nawe uri buze kumenya uwo ndiwe. Lina ati okay. Ngaho nyibwira basi ndebe ko ndi buze kukumenya. Nubwo ndarishoa neza. Ndahera akamubwira ati njye ndi mushiki wa Ali. Lina ati oh
niba nibeshye uri Lydia. Undi ati yeah of course I'm Lydia. Lina ati wow nishimiye kukumenya. Burya bwose se arajya kumbwira? Lydia ati yego, ahubwo se ninde utakuzi? Umva no muri groupe ya famille huzuyemo amafoto yawe. Nahoraga nifuza kureba umukobwa w'agatangaza watwaye umutima wa musaza wanjye. None ndashyize ndakubonye. Lina ati se buriya nibyo? Arankunda bigeze aho? Undi ati cyane. Ahubwo njya nibaza wamuhaye iki? Kuko umva aragira abakobwa benshi bamukunda, abamwandikira, abamuhamagara. Hari n'abahura nawe mu muhanda bakanarira. Hari n'abamwinginga bavuga ati basi wowe gusa reka tugukunde, niyo wowe utadukunda, ahubwo wowe. Lina, uri kiremwa gitangaje. Gute ari yisanze hano hantu? Yisanze agukunda ati. None binongeye uracyari umwana, uri n'umunyeshuri. Hanze hari abakobwa barenze, bafite isene zabo, bagenda mu mamodoka meza, bafite akazi keza, abakobwa b'abasirimu, amasirey queens. Ariko nyine njya nibaza, how comes? Sometimes I wonder, and even I ask myself, ubundi who are you? Lina ati nyine I'm Lina. Nese ariko Lydia, ushobora kuba hari ukundi kuntu uzi musaza wawe? Ndati ya ndamuzi. Musaza wanjye cyambere ni umustar. Icya kabiri ari ni mwiza. Reka nkubwiza ukuri nanjye njya mureba iyo ntaza kuba mushiki we tuvukana mu nda wenda tukaba nk'ababyara. Nari kuzicana n'abakobwa. Ibaze ko nanjye ndi mushiki we mba numva namukunda. Mbona nyine ari mwiza pe. Mwiza nyine simbizi. Binongeye Imana yamuhaye umugisha. Rero nyine biratangaje kubona nyine akundana n'umwana nkawe. Gusa nyine uri keza. Uragapucuri. Uri keza pe. Utaza kugira ngo nagupfobeje. Nyine impamvu nuko nzi ko nyine abakobwa benshi bamwiteretera bakuze barenze bafite n'isena, ariko for you uri mwiza ariko you don't have money. Aho turi kujyana? Lina ati yego nta ntuzi isene nawe nzi ko ndacyari umunyeshuri ahari wenda nzazikorera mu gihe kiri imbere. Lydia ati niyo utazikorera, umugabo wawe arazikorera. Wowe gusa icyo uzakora uzite kuri musaza wanjye n'abana uzamubyarira, ibindi bizaba bibaye. Nago arakeneye isene, nta nubwo akeneye umukobwa ufite isene. Akeneye umugore wo kumukunda, akamuha icyo adafite, kandi icyo adafite ni urukundo rw'ukuri. Ibindi byose arabifite. Afite family imukunda, byongeye afite abafans, afite abakunzi, nyine afite buri kimwe. Wenda hari ikintu navuga uyu munsi afite urukundo rw'ukuri. Kuko sintekereza ko wenda we mwahuriye mu kazi ke, kuko bari abakobwa baba barahuriye nawe mu kazi ke nangwa se bamukunda kubera uwo ari we. Ntekereza ko nta rukundo rw'ukuri baba bamufitiye. Ni nacyo kintu cyonyine cyapushinze ari kuri wowe. Lina ati guse sha Lydia nakubeshya rero. Biriya bintu ntabwo najyaga mbikurikira. Ntangiye kubikurikira kubera Ali. Kandi nabwo mbimenya ari uko ambwiye ngo biragenda gutya ngo uyu munsi turi bukine, n'ubu ntago ndabimenya neza. Lydia ati nyine ibyo nibyo nakubwiraga. Impamvu y'ibyo byose yahoraga ambwira ko akeneye umukobwa uri out y'akazi akora. Ati uwo nguwo niwe uzankunda, akankunda urukundo rwanyarwa atankunze nkurikiyeho ibyo ntunze, nangwa se akurikiye ko ndi umustar. Lina ati harya ari ni n'umustar? Uzi ko ntajya nanabyitaho. Lydia ati nyine uwo nguwo niwe musaza wanjye yashakaga, kuko nakubwenga ibindi byose arabifite. Ikiza rero nuko agufite.
Ati waha Imana ishimwe nabura. Lydia ati gusa nishimiye kukumenya, nishimiye kukubona. Nyine narinje hano nyine nje kureba niba ataragenda. Numvaga hari utuntu nshaka kumwisabira. Ati twuduke. Lydia ati nyine hari akantu nshaka gukora, nashakaga kumwaka isene nta kindi. Ati niba n'ubundi asanzwe agufasha araza kugufasha. Lydia atarabikora, ni nk'inshingano ziwe, atwitaho nyine nk'abavandimwe be, nta kintu ashobora kutwima Ali keretse icyo adafite. Ati wawe ndumva ari iby'umugisha. Lydia ati yewe buretse gato utaza no kunyibagiza. Akira telefone yanjye andikamo inamba zawe. Rina afata telefone ya Lydia agahera ko yandikamo inamba ze. Undi nawe ahera kamwandikira kuri WhatsApp akabwira ati ngaho jya online urahera kubona namba yanjye. Rina ati nagisimu yanjye nyifite hano, mba narayisize mu rugo, ariko maybe ningera home ndaza gusanga wanyandikiye. Lydia ati nta kibazo. Mbe ngiye se nkure kuryamye, nabonaga uryamye, maybe ufite udutotsi. Lydia ati nta kibazo ariko twagumye tukaganira. Amasaha aragenda akicuma, bariyo baganira bameze neza. Hashira umwanya aragahera kaza, akihagera ahasanga Lydia. Akabwira ati Lydia waje ute se kandi mwana? Ndatari ko subundi wombuza kuza kwa musaza wanjye. Atari ko ntago uba wambwiye. Lydia atari ko nta mpamvu yo kugwa report. Ahambanje ni kwa musaza wanjye, ni ngombwa ko nkubwira ngo ngiye kuza. Atari ko wajya ubimbwira bikamfasha, kuko hari nk'igihe mva mu myitozo nyine nkigira mutwanjye. Ubwo mbaye nk'ubwiyo nza kuba ntari nzi ko bebe ari hano, urumva nari butahe kare. Lydia ati nkagutegereza wananinza maze ubundi ukananyura, ntufite imodoka? Atari ko Lydia ugira amahane, nari mbyibagiwe uko tuvukana. Nari nibagiwe amahane yawe uhereye mu buto bwawe. Bombi bahera ko baseka, hinahera akabazo atari ko se amahane ubwo avuye koko se ni umunyamahane? Arite shamwihore byihorere we ntawuzi. Lydia mushiki wanjye. You don't know her. Me I know her. Twarakuranye twarareranywe. Ahubwo Lydia ndabizi ubu hari ikintu cyakuzanye hano. Ushaka iki noneho kuri iyi nshuro? Lydia ati ndashaka amafaranga. Aratirwa nari mbizi, nta kindi cyaba gikuzanye. Ushaka ngahe se noneho kuri iyi nshuro? Lydia ati make cyane. Arati nta mafaranga make abaho, niyo cyaba ari igihumbi aba ari isene. Ahubwo mbwira ushaka isene zingahe? Lydia ati ngewe unyihereye aho ngaho nka 500 subiza hari ikibazo. Arati by'ibiceri se? Lydia ati umva bro, jya ugabanya imikino bantu. Ibiceri 500 se ngewe ubundi ubungubu kuri momo yanjye nta biriho. Arati noneho se kuri inshuro ugiye kuyakoza iki? Lydia ati ariko se uzajya umisene unambaze n'ibyo ngiye kuzikoza? Arati of course. Lydia ndashaka kukura, ndashaka gutangira gushyira ibintu mu bikorwa, ibintu byose twaganiriye. Lydia ati Ali, you know me, ntago nakwaka amafaranga nta kintu kizima ngiye kuyakoza.
arati ndabizi ni nayo mpamvu nyine ntajya njijiganya mu kuguha amafaranga. Okay, ntacyo, genda ndayashyira kuri telefone yawe. Lydia ati ndakuzi, ubu urajya kuyashyira ku isimu yanjye naguhamagaye nk'inshuro 1000, ndava hano ukanze akanyenyeri. Ari ahera kafata isimu yakayihereza Lina, akamubwira ati babe siwibuka umubare w'ibanga se? Lina ati nakwibagirwa n'ibindi. Umwoherereza rero izo sene. Lydia arabireba avuga ati Ali, iki nicyo kintu cyonyine kinyemeje kuri uri mu rukundo bya nyabyo. Ubundi imbere hose warabeshyaga. Icyakora reka nkubwize ukuri uri musaza wanjye. Uyu mukobwa nuramukumurije. Uyu mukobwa nuramukumubabaje. Sindi mushiki wawe. Imbere y'Imana yo mu ijuru yaremye ijuru n'isi. Ntago uzahangana na Lina, ahubwo uzahangana na Lydia, mushiki wawe. Lydia ahera akahaguruka akavuga ati dore ni sene nazibonye ngerekana igendere. Lina usigara amahoro, ubwo nyine turaza kuvugana, tuzajya tuvugana. Arasezera akigendera. Ari nawe ajya koga, akaza akicara iruhande rwa Lina. Ari nakamwitegereza cyane mu maso. Uko amwitegereza ubona ko ku mpande zombi hari urukundo. Ali ahera akafata mu biganza bya Lina akamubwira ati babe ntago nabura kukubwira ko nari ngukumbuye, ariko nanone I'm wondering kuki uri hano, wakabaye uri ku ishuri. Lina ati babe nibyo nakabaye ndi ku ishuri, kuko turi mu gihe cyo kwiga, turi mu gihe cy'amasomo. Gusa Ali mfite ikibazo. Arazi ikibazo ufite se ni iki? Bakwirukaniye fizi se? Hari amakosa wakoze ku ishuri baguha weekend se? Byakugendekeye gute mukobwa mwiza? Lina ati nta kosa niri na rito nigeze nkora ku ishuri ku buryo banyirukana. Ibyo byo ndabyirinda. Ikindi cya kabiri ntago ari school fees, kubera ko njya ku ishuri school fees yose yuzuye. Ngendihirirwa na basaza banjye kandi bombi bafite akazi keza, so ntago nagira ikibazo cya fees. Uretse na basaza banjye na tata afite akazi keza, byongeye na mama nawe ni umukozi. Sintekereza ko nagira ikibazo cya fees. Mbese muri make mu rugo nta kintu tubuze, dufite buri kimwe. Arati none ikibazo kiri he? Lina ahera akabwira Ali, akambwira ati Ali sinigeze nkurira mu buzima bubi, sinzi kuburara uko bisa, yewe no kubwirirwa ntabyo nzi. Sinigeze mbura icyo nshaka, navutse mu bahungu gusa. Kuri tatu mbyara meze nka zahabu, I'm like a gold. Ndenze no kuba ndi gold. Ndi ikindi kuri tata wanjye. Byagera kuri mama bikaba akarusho. Basaza banjye bose navuga ingano y'urukundo bankunda, kuko sinabona icyo ndugereranya nacyo. Ari ntago ndagukunze ngukurikiye isene zawe,
nta nubwo nari ngukurikiyeho izina ufite ntabwo se ko buri icyamamare nagukunze kuko numvaga byari ngombwa nagukunze kuko duhura bwa mbere nari mbonye ko muye n'umusore w'igitangaza nabura nshobora gukunda ahari wenda wowe sinzi ikintu cyagusonekeye kunkunda ariko njye ngukunda by'impamo kandi by'ukuri arati hani ibintu uri kuvuga ni ibiki ko numva uri kuvuga amagambo usa nkaho hari ibintu uri kugenda usasira wabaye umuntu urasa ku ntego please nanjye rega ndagukunda kandi ikindi ntago nkeneye impamvu zo kugukunda kuko uri wowe nahuye n'abari benshi ariko wowe uratandukanye ni Natalie Robert kuba ntari ku ishuri nuko mfite ikibazo kandi gikomeye icyo kibazo rero kigomba gukemurwa nanjye nawe nta wundi muntu uzagikemura apart from me and you arati none ni iki kibazo gihari Renate Al ntago nzi uko uri bubyakire sinzi n'uko uri bubigenze ariko mfite ubwoba arati ariko se mbwira ufite ikihe kibazo mbwira tugikemure niba ari ugusubira ku ishuri vuba ugarukeyo ariko nyine ikibazo ufite cyakemutse Renate Al amakuru ntabwo mfite ikintu nakubwira kano kanya simfite naho mera mbe kubwira kuko nanjye naratunguwe nkibibona ntabwo se nkibimenya I was so disappointed I was so scared nagize agahinda sinzi ukuntu nabikubwira nkibimenya nagize pain nanjye ubwanjye nashobora gusobanukirwa numva umutima wanjye wose uraremerewe aratari ko wintera ubwoba mbwira nibiki nahera akabwira Al akambwira ati be ndatwite arati what nizera ko numvise nabi ariko Natoya ntago wumvise nabi be ndatwite arati seriously Rinaturumva nava ku ishuri nkaza kwicara hanga kukubwira ko ntwite natwite uzi ko ntigeze ngera no mu rugo nahitiye ahangaha arati no ntibishoboka utwita inda yande subwo Rinati ngwiki uri kwibaza ngo inda yande none se ndi kumwe nande hano sindi kumwe nawe wasanze nararyamanye n'abahungu bangahe ntago wasanze ndi vierge se undi muhungu twaba twararyamanye yaba yaraturutse ko ari biramucanga umutwe bikivanga tekereza ibintu byinshi ari nako yitegereza Lina ari nako yivugisha avuga ati ntibishoboka ibi bintu ntibyakunda ahera ko yegera Lina noneho akaba close cyane kuri we akambwira ati Lina tega amatwi kandi unyumve neza uracyari umwana mutoya ukeneye kwiga ugasoza iyo nda waba utwite waba udatwite yaba ari yanjye yaba itari yanjye iyo ndi gomba ivemo ugomba uyikuremo ugende wiga usoze kwiga nusoza kwiga ndagusezeranya njye nawe tuzahira ko dukora ubukwe ariko kano kanya ntabwo ndi tayari uwo mwana aje mu gihe kitari cyanyacyo inkuru yacu reka tuyisubikire ahangaha
ese aho ngaho Lina araza kubyemera, aremera gukuramo inda? Ese ubundi ubwo nayemera we na Ari bazakomezanya? Natanabyemera se Ari azakomezanya nawe? Inkuru yitwa Warahemutse. Byose twibaza tuzabyumva mu bice bizakurikira. Njyewe nitwa Atete, ninjye yandika kandi ni nanjye wibagezaho.